Yes, turongeye turabasuhuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi rero ni kampani yanyu ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tubafasha kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa, tukabafasha kuyibyaza umusaruro. Ntukavunike wubaka ngo uvunike nanone unishyuza. Ibyo ngibyo biduharire ubundi ujye uvugana na konte yawe. Si ibyo gusa, kubera ko tubashakira ibyangombwa byo kubaka, kuvugurura cyangwa se gusana, hanyuma tukanabubakira ndetse neza cyane kandi mu buryo bugezweho bitabahenze. Komeza ukande subscribe, cyangwa se sabone ku bakoresha ururimi rw'igifaransa kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market, kugira ngo tujye tubagezaho ibyiza byose nawe ntucikanwe umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nkuko rero muri kubibona, turi kubereka ikibanza. Ni ikibanza cyiza cyane kiri hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, ahazwi nka Rusororo, haruguru gato cyane ya Bambino. Mwese murahazi nk'ujya ikabuga. Iki kibanza rero kikaba ari ikibanza kiri muri zoning ya R1 cyangwa se mu miturire, aho gishobora guturwamo n'umuryango umwe gusubiza hejuru, cyangwa se kugira ngo babyumve neza, kadastre, muri za kadastre, ariko bitabujijwe yuko wahubaka na etage. Iki kibanza rero kikaba kiri muri R1, kikaba gifite ubuso bwa metero kare 340. Murumva ko ari ikibanza kinini mu by'ukuri ugereranyije na standard z'ikibanza ubu ngubu zigezweho. Iki kibanza rero turi kukigurisha amafaranga atari menshi. Ni ikibanza kiri mu munota umwe uvuye kuri kaburimbo nini principale, hanyuma tukaba turi kukigurisha amafaranga make cyane, nta yandi, ni miliyoni 22 kandi ziri negotiable. Miliyoni 22 ziganirwaho. Iki kibanza wacyegukana. Duhamagara rero kuri nimero yacu 0782883697 cyangwa se 0781230123. Sibyo gusa, rero ushaka kudusaba ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter, TikTok, hose n'ubundi ni Nzuri Market. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami, tubahaye ikaze. Ciao ciao.